ndetse ntabwo ndi bwirengagize ko mu cyumweru gitambutse guhera kwa gatanu hajya hasohoka indirimbo nyinshi zitandukanye z'amahiti. Izo ndirimbo z'amahiti ndetse zagiye zikundwa zigakora ku mitima y'abantu. Izo ndirimbo z'amahiti harimo indirimbo ya Bwiza bita Exchange, haza abwira ku bakobwa ndetse n'abahungu. Ni indirimbo nziza yagiye ku mpande zombi, agafata zose akazigaruka. Bwiza turaza kumagaruka, ahubwo reka nivugire ku ndirimbo bita Thermometer ari kubica bigacika hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni indirimbo y'umuhanzi bita Philpeter. Ntabwo ari umuhanzi gusa, ni umu DJ akaba n'umu MC, akaba akora ibintu byinshi cyane ndetse kandi akaba ari n'umunyamakuru ubarizwa kuri televiziyo imwe muri televiziyo hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse kandi Philpeter akaba ari umwe mu basore bitwara neza muri showbiz nyarwanda, kuko ni umwe mu basore navuga ko bazi kumanaginga runo kino kibuga turimo, bitewe nuko agenda avugwa bitandukanye. Abantu benshi bagenda bamuvuga bitandukanye, benshi bamubwira baza bamuvuga nabi ngo byagenze gutya na gutya, byagenze gutya na gutya, ariko bitewe nuko azi byarimo agashikama akavuga ati I am DJ Philpeter, nahozeho kandi nzahora nkoraho, nzahora nsinda. Uyu Philpeter kandi yaje kuba yasohora indirimbo bita Thermometer ahafatanyije na Kanisora. Akaba ari indirimbo navuga ko ikunzwe cyane, indirimbo navuga ko ikunzwe cyane kabisa. Ndaza gusaba kuri team technician nimba baba bamfitiye ifoto y'uwo bita Philpeter, ndetse kandi n'ifoto, iyi ni ifoto muri kona y'uwo bita Philpeter ari we DJ Philpeter, ndetse kandi hari n'indi foto byagaragaye ameze nk'uri imbere ya Pandagari. Iyo foto niyo nje kuvuga nandi buvugayo byinshi, aho abantu benshi bari kuvuga ngo DJ Philpeter wese avuga atarafunzwe arabimeze gute, ariko muri aka kanya nawe ubwe arabinyomoza ko atigeze afungwa, ndetse kandi ni ibinyoma. Gusa akantu yavuze nanjye nje kugira comment ndi butereho, nuko yaravuze ati iriya foto ngo nta hantu ngo nari nagiye gusura umuvandimwe nisanga bamfotora imbere ya Pandagari. Gusa nyine murabizi umuziki nyarwanda ikintu kigezweho muri iyi minsi ni ugutwika. Namwe murebe iriya foto muraza kureba ese koko nta hantu baramufotore cyangwa ni Photoshop, sinzi namwe ukuntu mubibona, ariko nkuko mubibona ni kwa kundi batera umuntu bakahamutereka, kurumva ni mu buryo bwo gutwika. Sinzi nimba Philpeter wabiteguye akabatereka tubigenze gutya, akanafata n'umukobwa bita Swara uri mu ndirimbo ye Thermometer, akamubwira ati mukobwa mwiza ndagushaka ko uza ugatera ikigo ukavuga uburyo njye nakubangamiye kabisa, tugafata amashusho yawe atemewe tukayerekana kandi bitemewe kabisa. Urumva nyine biza guteramo ikibazo kigiye gitandukanye. Urumva nyine ubwo kuzana uwo mukobwa akamubwira ati wowe uzagenda uvuge ngo byagenze gutya na gutya. Then kandi uwo mukobwa akimara kuza avuga kuri uwo Philpeter, nyuma y'igihe gitoya nibwo hahise hasohoka ino foto avuga ati Philpeter yafunzwe, ariko nyamara nta gufungwa kwari guhari, ndetse kandi nshatse navuga ko ari agatwiko. Sinje kubyemeza, ariko nawe ubwe yabibyemereza, ndetse kandi n'abantu bakurikirana showbiz hafi babyemeza kabisa, kuko hano mu gihugu cy'u Rwanda tugeze mu gihe cyo kumenya uburyo indirimbo zamamazwamo mu buryo butandukanye, kandi koko tugomba gukoresha tekiniki zose kugira ngo indirimbo zacu zirebwe cyane. Ndaza gusaba ku buhanga bw'ibyuma bahita badushyira iyo ndirimbo bita Thermometer ya Philpeter, namwe mubanze muyirebe kabisa, munarebe n'uwo mukobwa ndimo ndavuga ibyo yarimo aravuga koko nimba ari byo koko, nimba barakoresheje amafoto atemeye cyane, ko yanitwaje ko amafoto bakoresheje ngo ari amafoto amashusho bakoresheje ngo ari amashusho ngo atashimwe na boyfriend wiwe. Urumva ntago ari ibintu twashingiraho ngo tuvuge ngo gutya na gutya ngo byagenze gutya. Ntago kujya muri video and even bashutinga ayo mashusho yari ahari, nawe bamushutinga abibona ko ari kuyashutinga, none final video igiye hanze ngo ntago byashimwe. Ngiye tugaruke kandi kuri kano gatwiko kamazeho iminsi, kuko n'abantu benshi bagiye bakoresha iyi system yo gutwika mu bita papa cyangwa murabizi mu minsi yashize nayo ngo hari umukobwa nawe wari uri mu ndirimbo ngo it's okay, bakavuga ngo ntago yujuje imyaka ngo bimeze gute na gute. Abantu bakaba bati no gutwika, ariko situza aho byahereye. Ibi bintu biri kugenda bikorwa n'abartiste benshi bagiye batandukanye, nimbi technique yo kuvuga ngo umukobwa aze aburane avuge ngo bimeze gutya na gutya, ari byo bintu biri gutwika muri iyi minsi. Simfite n'icyo nabivugaho, sinzi ukuntu nanjye gahunda zimeze. Gusa ikintu ngiye nkomeza kubashishikariza abantu mwese mushaka kuba class, nimba wumva ko ushaka kuba class mu mutwe, kurikira ikiganiro Class Vibes kicaho buri wa gatanu guhera saa 10:30 kugera saa 12:30 aho muri kumwe nanjye Stream Jesus. Ni byiza byinshi tuzagenda tubageza. Mwibutse ko hano ariho muzamusanga updates zigiye zitandukanye, mpamvu mwibutse ko
uri class mu mutwe. Reka banza badushyira iyo ndirimbo Thermometer mu kanya tugaruka tubakubita izindi updates zigiye zitandukanye. Reka tubanze turebe ako karirimbo kabisa, kandi mbifurize ko iza kubaryohera cyane ko uwo bita Philipite yatubwiye ko ari buze kuba yaye premieringa kabisa. Reka banza ducishizo iyo ndirimbo ibintu ni byiza Thermometer. Let's go. Abantu mukora cyane aba bombi ndongera mbibutse ko bagiye bagenda bagaragara mu ndirimbo zigiye zitandukanye. N'uwo bita Linda yaheruka kugaragara mu ndirimbo bita Uwanjye, indirimbo yasohotse ku munsi w'ejo, indirimbo bita Uwanjye indirimbo yasohotse ku munsi w'ejo. Bari buze kudushyiramo, ndaza gusaba yidushyiremo kabisa tuyirebe mu kanya gatoya. Ndetse kandi iyo ndirimbo akimara kuyigaragaramo abantu benshi bagiye bavuga ati Linda urashoboye, Linda uri umukobwa mwiza. Ndetse kandi ntekereza ko abantu benshi muri aka kanya barimo baragenda bifuza kuba bamukoresha amavideo yabo, kandi si we wa mbere ugaragaye mu mashusho y'indirimbo wakundanye na Zaba. Hari na wa mukobwa wundi bita Umukundwa nawe aho aheruka kugaragara mu ndirimbo Jojo ya Platini P. Uyu ngo rero iyi couple yabo ikintu nagumya kwivuga nuko ari couple ikunzwe, ndetse kandi nk'uwo bita Dumba aheruka haravuga ati uko byagenda kose yego murakundana, ariko sinatinya kuvuga ko couple yanyu, sinatinya kuvuga ngo it will end in tears it will end in tears, ngo izaba nka couple ya Juno ndetse na Ariel Wezi, bitewe nuko muri gukundana cyane kandi mu minsi imbere bishobora kurangira. Reka nsabe banze badushyiraho indirimbo bita Uwanjye yasohotse ku munsi w'ejo, bite tugaruka tubahereza izindi update. Niyo munsi ni update nyinshi tubazaniye, tubafite update nyinshi zigiye zitandukanye. Bafitiye abatumirwa, turabazaniye abatumirwa tuganire. No munsi dufite topic turi buganireho, ndetse kandi bibutse ko iki ni ikiganiro bita Class Vibes. Icara neza aho uri hose witekerezeho, umenye ko nimba ukeneye kuba class, kurikirana ikiganiro Class Vibes gicaho buri wa gatanu kuri Good TV guhera saa 10:30 kugera saa 12:30. Komeza dukurikirane bisa ko dukomeze tugendane n'ibyiza byinshi tugenda tubageza uko bwije nuko bukeye. Nimba navuga no hehe umenya ko ari umuhanzi ukunzwe muri Afrika cyane. Iyi ndirimbo kandi Alez ni indirimbo isohotse mu minsi ndakeka iminsi igera kuri 15 hafi by'umweru 2 birenga, akaba ari indirimbo imaze kurebwa n'abantu bajya ku 100,000. Akaba ari indirimbo kandi byavuzwe ko abantu benshi barimo barashinja ino speaker amafaranga yari ashobora kuba yaririye ubusa kabisa, kuko iyi ndirimbo ntabwo yarebwe. Nawe nukurikira uraza kureba koko ubone ntabwo yarebwe, kandi impamvu abantu benshi babivuga n'impamvu zazirumvikana. Uragereranya ukareba ni indirimbo afitanye collab n'umuhanzi ukunzwe, n'umuhanzi uzwi cyane, ariko bakaba bakorana indirimbo mu minsi ngahe igera kuri hashize iminsi igera kuri 13 n'ingahe irebwe n'abantu 500,000. Urumva ni ibintu kubisobanura biragoye cyane ko Bruce Melody yakitaba urukiko ntabwo abona ukuntu abisobanura kabisa. Urumva biranacanganye. Ibaze ko iyo ndirimbo yabashe kurebwa n'abangana gutyo, mu gihe uwo bita Chris Easy umuhanzi ukiri mushyashya amaze kugira views zigera kuri 4 miliyoni mu gihe cy'amezi ndakeka 2 cyangwa 3 ku ndirimbo bita Imwana 4 miliyoni. Ari umuhanzi mushyashya, ari nimba ku giti cye nta cyamamare bari kumwe. Rero tugaruka ko bita Christophe ejo nabasohoye indirimbo bita hashtag. Iyo ndirimbo bita hashtag mu gihe kitarenze ibyumweru 2 yamaze kuba yakuza views miliyoni. Ubwo urumva sinzi uko twavuga ku muhanzi wacu nimba ari gusunywa nimba biri kugenda bite simbizi, ariko nyine